Mami, yampamagaye ariko biba ngombwa ko nari no kuza kubera ko nari mfite gahunda ikomeye niyo mpamvu nakomeje gusohoka zagira abo mba nabogamiye Yesu nashime cyane kandi amen gukorera Imana ni umushinga ufite ishingiro ineza yayo twarayibonye mvugira utamena cyane haleluya Yesu nashimye amazina ni yayo yanjye ni Mukansanga Belise ngirango kwa kane icyashize twe turi kumwe mama w'abana batandatu na babiri ndera bakabona umunani Yesu yangiriye icyizere mvugira utamina cyane haleluya reka umusomyi wose amfashe gusoma muri Nehemiya ndaririmba indirimbo imwe bane kugenda mama ndebera muri ishakoshi umugozi Nehemiya ibice bitandatu ku murongo wa mbere umusomyi wose amfashe gusoma kandi ko nta cyuho gisigaye kuri yo nubwo nari narakinga inzugi ku marembo nuko Sanibalati na Geshemu barantumira ngo nze duhurire mu kirorero kimwe mu byo mu gisiza cya ono ariko bashaka kungirira nabi icyo bashakaga ni ukungirira nabi mvugira utamini yego nanjye mbatumaho intumwa ndababwira nti ndakora umurimo ukomeye sinashobora kumanuka nta mpamvu yo kwica umurimo ngo manuke mbasange mbatumaho batyo kane nanjye bansubiza batyo maze Sanibalati yongera kuntumaho umugaragu we ubwa gatanu atyo afite urwandiko rurambuye mu ntoki ze rwari rwanditswemo ngo mu mahanga hari imvuba ntushakurekere rwari rwanditse ngo mu mahanga hari imvuba iyicarire amen mvugira utamena abo turi kumwe amen abazi icyo baje gukora kandi amen gukorera Imana ni umushinga ufite ishingiro ineza yayo nayibonye muri iyi minsi we gukorera Imana ni umushinga ufite ishingiro ineza yayo nayibonye muri iyi minsi we ayi gukorera Imana ni umushinga ufite ishingiro ineza yayo nayibonye muri iyi minsi we uyu mugabo Nehemiya ngira ngo mwese mwamwumvisheho nkunze kumuvugaho cyane kuko ndamukunda yagize ishyaka ry'umurimo w'Imana ubwo yari umunyage ari mu kindi gihugu mvugira utamina cyane ariko ngo aza kumva amakuru ko i Yerusalemu ngo hahiye Yesu nashimwe ngo n'amarembo yabo yabaye amatongo mvugira utamina cyane ngo agira ishyaka n'ubutwari byo kugira ngo asubire i Yerusalemu ngo ajye kubaka umurimo kuko yari yamaze kumenya ko i Yerusalemu ngo habaye amatongo mvugira utamina cyane haleluya birashoboka ko yaba atari i Yerusalemu hari umutima wumva muri iyi minsi warasenyutse cyangwa wa mugenzi wawe waba warasenyutse ariko Nehemiya ngo agira ishyaka n'ubutwari haba ngo i Yerusalemu maze kumenya ko habaye amatongo uwo munsi yirize umunsi isura igaragara nabi ariko umwami amurebye asanga uko yari asanzwe siko ameze mvugira utamina rata mutanyikiriza mbwira
ndabona baje ba batangiye guseka imana ishimwe cyane mvugira utamina ra ushaka uze dukorere imana dushire mu mwete wacu yaravuze ngo biragatsimba gukeza abami babiri ngo niba ari imana dukorera mureke twerure mvugira utamina nduka muri iminsi ushaka gukorana n'abantu beruye kuko abapfumu twamaze kumenya neza ko bashyize ibihangano byabo kuri YouTube niba rero barashyizeho twamaze kumenya ko ucuruza ifu ari byo usanga sanifu ucuruza amakara ugasanga arasa n'amakara twe turasa nande uwo dukorera n'indi mugira utamina cyane niba mara kumenya uwo akorera neza abyitegereje amenya amakuru y'iwabo hari abantu bajya bayipfuhira umurimo w'iwabo akaba ari mu rusengero hano ariko akaba akunda umurimo mugira utamina cyane nemeye murangije agira ipfuye ryinshi amenya ko ngo i Yerusalemu haleluya amarembo yaho ndetse habaye n'amatongo haleluya haleluya murangize agira ishyaka uwo munsi yiriza umunsi ababaye ngo ari ku mwami ngo amwitegereze abona hari icyahindutse Yesu nashimwe cyane abona ngo hari uko bimeze arangije ngo agira ishyaka aravuga ati mwami namaze kumenya ko i Yerusalemu habaye amatongo mugira utamina cyane oya ntibisengera ntukisengere wenyine ahubwo menya ko hari ahabaye amatongo menya ko hari ibyangiritse menya ko abasore bagenzi bawe hari ibintu barimo by'uburangazi menya ko ababyayi bagenzi bawe hari ibintu barimo ntukanezezwe n'uko uhuye n'umuntu yanyweye inzoga ntukanezezwe n'uko ubonye umuntu arimo arasambana ahubwo bijye bigutera ishyaka n'ubutwari ngo Nehemiya arahaguruka agize amahirwe mu mutoni ku mwami ngo amwandikiriza niko zo kugira ngo ahaguruke mugira utamina rata ngo ageze i Yerusalemu ngo asanga koko habaye amatongo ariko ngo atangira kubaka umurimo w'imana Yesu nashimwe cyane hari abagabo ngo babiri batatu Sanibarasi na Tobiya na Geshemu ngo barangije baramutumira ngo bahuriye mu gisiza kimwe cya Ono bivuga ngo Nehemiya yari afite amakuru ngo icyo bashakaga ni ukumugirira nabi nta kindi barimo baragushakira ababishawe nta kindi bagushakira abarosi nta kindi bagushakira abagutereza amahembe mvugira utamina kandi wanyemerera tugafata ingamba Nehemiya ngo arangije navuga kubihenuraho ngo arababwira ngo nta mpamvu yo gusiga umurimo ngo manuke duhure ndimo nakora umurimo ukomeye mvugira utamina hari igihe tubyina abantu bakareba ko twasaze ariko burya ntabwo twasaze njya mbyibuka insanga muri koma hariya murari jansi napfuye iravuga ngo Belize we kanguka mukansanga Belize we nibwo bwa mbere numvishe Imana ivuga amazina yanjye irayahamagara aya mazina yawe nushaka kuba witwa Nyirabyatsi Imana irabizi ntabwo izakitiranya na Korodina izina ryawe uko ryitwa kose Imana ntabwo yarihuza na Belize ntabwo yakitiranya na mukansanga izi Denise ni Denise ntabwo yafata Denise na Belize oya irabatandukanya mugira utamina rata mugerageje kukwita Imana yamuciyemo Yesu nashimwe cyane haleluya haleluya uwo nuko rata baramutumira ngo bahure Nehemiya arababwira ngo nta mpamvu yo kumanuka ngo basange hari abantu numva nshaka ko duhamiriza muri iri teraniro hari ibintu tudakwiriye kwitaba muri iri teraniro hari ibintu tudakwiriye kwitaba muri karitsiye biduhamagaye kuko dufite amakuru turagira ahandi ikatubwira ngo nubwo bakuroza ariko ntibazagushobora aya ni amakuru adaturutse kuri TV One mugira utamina rata kandi haleluya twagira hano tukurinze gutezwa amahembe ayo makuru tuba tuyafite ikaba ngo nubwo bateranye ariko sinteranye nabo Imana yacu ijya ivuga kandi igakora mvugira utamina rata ushaka kubireka gufashwa hano harimo batatu n'ababonye bafashije icyo kiramaze si ngombwa ngo mwese mufashwe na Yesu yagiye tuvuga ngo tumatarirangije kandi bose ntibamwemeye ariko natwe twarasigaye tumwemera mvugira utamina rata barasigaye tumwemera rata bamwemeye haleluya abamwemeye haleluya Yesu nashimwe cyane iyo naje gusenga ntawe mba nasengeye ku giti cyanjye mba niyiziye niyo mpamvu nemerewe kuvuga bamwe bakabyumva abandi ntibabyumve si na ngombwa ko mwese munabyemere nta nubwo mwananyemera niyo mpamvu niyemere mvugira utamina rata njye ndabona nigiye kugura uteye neza rata pasta Yesu nashimwe cyane uko ndeshya kose ndabona ndeshya neza ngo utamina rata nashimwe kuko mba narapfuye imbeshejeho niyo nshimwe ikorera muri
kugera wabonye ko nta mutabaza hari icyumba wishize nuko usenga barakubwira imodoka ngo sutwayikura iwacu nta n'igitogotogo ngo turatunga imodoka hari aho wishize bakubwira itaje ngo itaje ya he ngo baravangiwe navukiye mu kigonyi nka Belize none koko naba mu itaje bakubwira ngo Imana igiye kukugirira neza hari aho ikukuye hari aho ikuzamuye ngiye nshimira Imana niyo nicaye hano imbere bakampa inyange Pole sana wewe utajezeo. Upaike chanje cho kuyu. Ndi kutamina. Undi ni mari chiru chatkishe ni chiru cha mashara ni kwa Yesu ni wala kukani na wepo za kujirani. Mungyo titili za ho, ya kukanya na wanumu ni rachari wo, mbunyi rutamina cha. Aliko di, na kuyumonsi ndiri mba mjina. Mbunyi rutamina. Iyo mjina mshimiri mana yangu ya murali shansi. Nambi sidafite imyaka 17 ngiye kwishingira nasuzugura ababyeyi ngize 34 sinjya ntinya kwivuga niba waragize ikivumbu kukansiga ndera abana 78 kurera ni ishuri umubyeyi niwaho iba nakubere mubi niyo yaba mubi niyo aho mbivugiye niho nzagaruka kubivuguruza kuko Imana yarambwiye ngo izagize nta soni mfite zo kuyivuga kuko nta kintwaje utaza gutangira kureba aya maso atureya n'icyuririza nawe ukareba inda n'inyungu irimo ibibyimba by'ibyuririza ngo yandi mu buzima nge Belize utavuze ngo urambe ikinini dore ko hari abo murira nabo ku kinini bagatangira bagakwira ngo kuri nsimukira mu bazima nta kibazo njya ngira ngende mvugire utamini uretse ufite ibiro bike wakureba yabona nta virusi ufite Virusi y'ubukene yo irakoroha virusi y'ubushomeri yo irakoroha ntimutawe uranerwe ushingiye ku kiko iyi nzara muziki kujengereje uranerwe wo urimo ko njyewe ndwaye wo utarwaye nturamwe kurinda mucya utarebye ari udasinzirihe rimwe wava bari ukaza tugafatanya ibyo bigukitamye ukabigira ko hejuru y'imbaraga zabyo hari imbaraga zishobora byose iyo virusi wicaranye ukaza tukayibwira ko yabyo hari imbaraga yishobora byose ngo Nehemiya kubera ishyaka yari afite ngo yabwesa ni Barati na Tobi ngo arababwira ngo nta mpamvu n'imwe yo kumanuka mu gasanga ngo ndakora umurimo ukomeye uyu murimo ukomeye twageze dufite agakoko ariko Yesu ajya mu maraso yacu twahageze tunaniwe Yesu araturuhura twahageze dufite ukuntu dutera ariko Yesu araduhindura mvugira utamina rata abimana yavuganye na bakani amena ndumva nta bwoba ndumva nta bwoba ndumva nta bwoba Nasıl?
Amin. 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 Am
ariki kandi sho rero ahubwo nje kukubwira ibyo ngibyo birenze si dufite ibitandi biri mutya hejuru yabyo no mutya byo hari imbaraga zishobora byose kuri rutamina rata haleluya haleluya ufasha kwitera na byumvisha imwe y'umunyonzi n'imwe n'umunyonzi mugenzi we ndamfasha kw'imana icyubahiro impamvu ntabwo nakwishinga ngeyo n'imbere y'umukozi imana yavuze icyubahiro nakiyiha ukurana ku kimaniko ukakimanikira muri ya modoka kugira utamina rata impamvu nakwishinga nabonye indwara ngera kure ndeni ejo bundi narapfuye ngera murandi jansi urupfu ndarubura urupfu ruzangira rwarubura ariko imana iraza hejuru yanjye aho mama abona ko byaranye aho imiryango abana banjye umukobwa wanjye umaze kugira imyaka 17 ndamubwira ngo umukobwa wanjye uzagwa mu bintu byo gusenga mubwira iryo jambo mbona byaranye ariko nyuma yo kuvuga ayo magambo ijwi rirambwira ngo mukansanga Belize we nibutse umudiho wawe umudiho nari urawibuka kugira utamina rafa kuko imana yibuka umudiho ari we ugire ngo imana ugize kuki wagifuze bayumva barakutibwa gutora muri korali sha wanyoboragamo nambara silipa za umoja uruka mu gishanga cy'ikinyinya ngira ngo uracyabyiruka buriya ntiwabimenye hari umugore wigeze afata nkiri inyuma kubera ko nambaye nabi imana nsanga inyuma irambwira ngo nakuza gusaba imbere imana imana yabakigira utamina rata Imana irandika
Mama,
irimo umuceri akire bararya pe ariko nawe nkwifurije gutungurwa n'ikiza mu isi na cyane kugira utamina na haleluya arumuje kuguha kado kado ifatika arumuntu uguhaye kado ariko ikati kubera ikimenyetso cy'uko ari Imana ikose ndabizi mami n'umuhanuzi hari ibintu yamanuye ngongana nabyo mugisha ku marembo nyine ababuretse turi ejo bundi nzari kugira utamina ero hano hano hari amavuta adasanzwe ngiye ahantu henshi ariko hano hari amavuta amavuta atari ubuto ijuru rirambye ngo hari kado umuntu agiye kukuka hari umuntu wasengeye nawe utibuka ugiye kukwibuka akakuka kugira utamina abana bawe bafashe ingamba tugiye gusenga Imana ariko nyemere ufate ingamba nk'izo Nehemiya yafashe kugira utamina Uwiteka Imana nkuru Imana murengezi Imana iteye ubwoba Imana ishobora byose aba bantu bahagurukijwe no gufata ingamba ngaho nubakomeze kandi ubambike imbaraga ubarwaniye burengezi kuko ushobora byose Hotesai Gide Sansoma ubereka ikimenyetso cy'ibyiza ndagushimiye data uja wera ropipo de kide sanse etapi enega ndagushimiye ko ari cyo ukoreye muri iri teraniro ndagushimiye ko ari inzira uciye ndagushimiye ko abantu bahagurutse bafashe ingamba ari wowe ubakomeje kandi ukabereka ikimenyetso cy'ibyiza urakarama ni mu izina rya Yesu amen.